bazaba hari kandi bazagerageza kuvuga bati turi kumwe urabashaka mbakwibutse eh ah mpere hehe icyo nakubwira cyo kubihangange ah kubihangange harimo of course mu bihangange bihari harimo nka DJ Marno uhari ufite na mahit masha icyo mbasira nuko sound igomba kuba ari the best lighting igomba kuba the DMX igomba kuba iri mu gukora akazi eh urumva nibindi nk'ibyo ngibyo hazaba hari DJ Brian yes umushyushya rugamba agomba kuba hari cyane reka nkwibutse yuko hazaba hari DJ Caspi urumva the spin doctor hazaba hari kandi DJ Crash uri muranyumva bien eh hazaba hari kandi na DJ Sonia eh reka tujye mu bandi bantu rero ibihangange bigomba kuba biri kuri no match nkuko muri buze gutangira kugenda mubabona bamwe na bamwe bavuga bati we shall be there ku buryo bwose butandukanye hazaba hari rekanze rero mbakurebere ko ari benshi mu misiri imbere waruzi ko ariko uyu mugabo wamuhamagara ubundi akabibwira wampaye umunota umwe eh muzane kandi muraziranye tu muzane kabisa uramuzi na ntaramenye ugiye guhamagara reka muhamagare gato ntavuza amazina eh uretse gato umba bari ntuseke kandi usekaritara kandi mushuti wawe kanda akanyenyeri kiyohereza injana alo ayo wabipango arabikarame big boss bimeze turi live bimeze tuveze neza ariko se bimeze guturi muri itozo tudanse kandi rwose suhuza mutabaruka kandi bwana mutabaruka waramutse uyu ni gasuku hanyuma reventeye urahari cyangwa ntuhari yewe ndamaze no gusezera abareyo bose umunsi w'ejo twita yanjye mugende muyirebe mpaye ndasezeye rwose nabwira n'umukobwa wabona ni gasore mpaye nka kirisito urabizi nashaka kugira ngo abantu bumve ijwi ryawe gusa uwiteka kugire neza ibindi ni gahunda ndende asante sana shukrani asante ubwo ndekeye aho ngaho uyu munsi mpamagaye wa mipango ariko imaki irabishyushye reka twihute uyu amaze no gusezera avuga ati bareyo icyo ntabahaye narasibye ndigendiye ajiri tuzindukira mu bindi bwira abantu bakore ka kazi kabo keza bajya badukora reka twikandire akanyenyeri nkuko bisanzwe iteka dufata telefone zacu tubikaho ugakanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 00 55 67 akadirishya ukemeza ugakurikiza amabwiriza ugashyira kuri Gaso United Football Club inoti zawe ku ikipe ya ukunda na igukunda okay sawa sawa twihute cyane ampaye wamipango wamubonye ureba muhariya akiri isti bintu ko bitoroshye sura ko biri bintu yavukaga ntabwo ari ibintu bikomeye waseze ikipe yarimo avuga ati ngende okay Angeli barabibonye rero pepa ayo niki cyagutunguye cyangwa niki cyagutangaje uzi ko ministre